name should probably get familiar. Hi everyone, my name is Benita Karire and I am back on the video for the channel. So guys, video hii munsi ngiye kwerekana nyine ukuntu serivisi zimwe zimwe zo kubakoresha Irembo kuburyo ubona serivisi yawe ushaka. So guys, nko muri kubibona ujya kuri Google Chrome cyangwa ahantu hose ugira kuri site ujya gusacira amakuru ukandikamo irembo.gov.rw. Kuba murabona ngiye ko nagiye kuri Google Chrome ako yagendaga gake gake mu buzima. Agataho niba utakora subscribe ni kuri kore subscribe kandi akuzi cyane. So yanze gukora rero bona ko nase njya kuri Phonix browser. So nge niyo ni yihuta cyane kuruta Chrome. I don't know why. Yeah. And yayo nyine nandika ngo irembo.gov.rw ugatukanda aho hambere and bika loading. So bataguhereza ama service mesh. Nuko mubona arahita aza katazara. Taza, okay. Kutaza. Aha, urabona ko ahisaza. So hari nyine ushasha serivisi ariko nyine umanutse gato urascrolling ukagenda nyine ubona serivisi zose. So utukanda kuri polisi, ubona kuri polisi hariho ama serivisi menshi ushaka wakikorera. So ngiye gutangira kubereka uko wabona amanota w'ikizamini cyo gutwara ikinyabiziga. Nuko muri kubona nyine bya loadinga bika loadinga ko tubana nyine harango saba ara ko iciro ntago cyishyuzwa n'ubuntu kuri amanota yawe hama urabona ko nyine bya loadinga ugashyiramo code yo kwiyandikisha. Code yo kwiyandikisha rero sasa urabona ko nayo nayo savinze ahantu nyine runaka. So ingenio yari yanjye nyine and ubwo nyine bahiguye nyine bona biri kuri provisoire yawe. Ubwo rero nkashyire imyangi mabona ko guys natsinze. Congratulations to me. So yeah, nayo natsinze. That was mine and ere montange. So reka tujye ku bundi buryo. Second part ni uko tugiye kureba uko wakiyandikisha guhabwa uruhushya watsindiye nyine kubona permis yawe. Okay, ugenda ugakanda ukatubona ahantu hamwitse ngo guhabwa uruhushya rwa burundu. You see, ukatukanda nyine gusaba iwishyura 50 kugira nyine uyibone. Iyo usabye ubwo nyine ubwo ubemeje ko ushaka nyine kuyisaba nyine ubwo urabona ko iri ku loadinga aho ngaho ushyiramo code kwiyandikisha rero iyo naberetse iri kuri provisoire yawe ugahitamo akarere aho izasohokera hanyuma ugahitamo na sitasiyo yawe ukomeza ibikurikira kwa ko ngiye nayishaka vuba ngaha urumva nabaye ndetse. So tugiye kuri step ya gatatu ngiye kubereka uko nyine wakiyandikisha gukora provisoire. Okay, so ibyiza ni uko wakorera muri kuri mudasobwa ariko utashaka wanakora ku mapro, it's up to you. So for me nakoreye kuri mudasobwa niho nahise nkanda. Murabona ko rero uko wishyura 500 ukahita usaba mu gusaba nyine umuzi mabwiriza ntabwo bigora guys, ni ukubyikorera simplify your life pe kuko kugenda ngo kuri cyber cafe ngo kwandi ukagenda ugatonda umurongo mana yanjye ni sereri. So aho ngahandi ni ugukorera urabona ko ngaho nyine ari uko nyine urushye rwo gutwara ikinyabiziga biriya byoroshye guys, biroroshye wabyikorera pe. So ndakeka rezo serivisi nashaka kubereka nyine nawe wabyikorera kuko kugenda ugatonda umurongo umana umwanya wawe niki as long as ufite internet yawe ufite telefone yawe ntago ari nk'umwe mashini cyangwa iki reka telefone cyangwa internet umva wikorera ibintu byose rwose bigakunda. So guys, thank you for watching this video. Niba wayikunze make sure you subscribe, you share, you like and also you comment. Bye guys. Mbonera kandi no gushimira gahunda ya leta yegeje abaturage service. See you in my next video. Love you guys. Peace. Mwah.